Urimo satani. Iyo ubona se zifite amaboko abiri, uba wumva nasoni. Wamfashe. Ntaramufashije, nshobora kujya gukora nk'abandi. Umuntu w'amaboko abiri tujyana wacu. Aha turashize noneho. Birumvikana, ndibuze kuguhereza 200,000, noneho 100,000 nzabiguhereza umaze kumusoza. Ariko bagenzi bawe, buri umwe ujye umuhereza 20,000. Deal nimuyirangiza neza, ziriya miliyoni 10 maze kuzibona, nzabishyura yandi mafaranga asigaye. Ariko mana we sha, uriya aranyimye, ariko ubundi uraza ntabwo yongera kunyira. Wagomba kumpa tu, agomba meka mpindure sisitemu utya, kaguru utya. Aka niko ndagira amayi, ibi birarya aha. Nkomezanya miliyoni 2, ndabahereza 1.5, nzigarane 500 yo kunzubiza muri Afurika y'Epfo. Ni uko nguko bimeze, kugira ngo ibyo bibazo byanyu bitazabasha kuba byangurikirana. Amafaranga ndayazanye, muhumure. He, sawa, nta kibazo. Amayi. He. Amayi wafashije. Uretse nsanze muri ba bana baba ku muhanda, bamvungurire. Wamfashe. Ariko umuhanda, reka ndebe ko hari icyo namufasha. Sawa, turasubira. Wamfashije, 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 wamfashije. Kwa jina la Yesu, mundebere uyu muntu. Aha turashize noneho. Natsindiye, natsindiye, natsindiye. Ya mafaranga yanyu barayajyanye, munyohereze imbunda, munamushake mu murasi. Barayajyanye, bayatwaye, barayajyanye.